Ya ikaze kuri Relative Rwanda nizere ko rero umeze neza cyane wowe dukurikiye rero yose nizere ko rero ukomeje kugenda ugira ibihe byiza cyane hanyuma uyu munsi rero nkuko ubibona muzaniye amafoto agiye atandukanye urabona rero bamwita Clement niyigaba kabisa akaba yaje kubagira gutya ku rubukwe ubukwe bwagiye bugaragaramo ibyamamare nkuko muri kugenda bibona bamwita Bwiza bamwita Bianca baby bamwita God akora video bamwita Sam ari kwiyamamaza ku mudepite ni benshi cyane ngo bamwita Isimbi umuherwe kazi bamwita Bahavu ni benshi cyane kabisa bari bagiye gushyigikira Clement kubwira ko rero parewe yari uwo bita Marshal Ojeku hanyuma rero nkubwira ko rero haje kuba hagaragaramo ibintu byinshi hanyuma nafata ku mavuta yaje kuba agaragaramo rwose ariko ndaje nkubwire uko byari bimeze ndetse nibyo uwo bita fata ku mavuta yaje kuba atangaza sibyo gusa rero ndaza guhita nikomereza kuri Zubi Zubi rero akaba cyangwa bita Samo muri Zubi Comedy ngo bajade rero kare bagiye kumushyigikira nyuma yuko rero yarimo aratangira ageza kuri komisiyo ishinzwe amatora rero imigabo n'imigambi ye hanyuma rero sibyo gusa ndaza kuba nkubwira ko uwo bita da Bijou yaje kuba ari koroza aza kuba agira aka video yishyirira hanze wambwiye ko kitazigera nje chimira none dora ho ngesheshe kwigeza baby no da Bijou rero ndaje nkumvishe video yose rwose ngabana bagiye bavuga ngo naho ngo kizamugeza sibyo gusa ndakwereka umunyarwenya muzi cyane ubasigaye yitwa ngo ni ntakiru akaba rero yaje kuba agira icyo avuga rero ku matora cyangwa agira ibyo atangaza nawe dore ko rero amaze iminsi akorera ibitaramo hano mu Rwanda nyivuga ku bitaramo rero nago najya navuze igitaramo cyabereye Gisenyi habereye mudukoryo gusa imyambarire y'aba bana yagiye ikanga abantu imyambarire kuyibona nawe kuri screen zawe hanyuma rero turaza kwigira muri Amerika nkubwire kuri BET Awards hanyuma rero si BET Awards gusa ndibukubwireho ndakubwira show uwo bita Burna Boy yaje kuba akora rero i London yujuje inyubako yaho rero irenze bya hatari hanyuma rero aza kubona kora agahigo uko bita Wizkid ndaza kuba nkubwira rero byinshi cyane ni Relative Rwanda ntugende kabisa komeza ubane natwe hanyuma rero si ibyo gusa kuri micro zacu ngo mfiteho uwo bita Mupa Mupa bimeze gute kuri Mike ndabumva bimeze bite se uratangaza icyo abantu badukurikiye aka kanya barashaka kumenya ngo imyidagaduro ibitumaze kuvugaho aya makuru ya showbiz muri iyi minsi uri kubona bigana he ese urakoze Regis ndabanza gushimira abantu badukurikiye hano kuri Relative Rwanda imyidagaduro yo ibintu birimo ni byinshi harimo ibyiza n'ibibi mu nkuko watangiye ubivuga hari umuvandimwe wacu w'umunyamakuru disipurine yakoze ubukwe bwari bwiza cyane bwitabiriwe n'ibyamamare cyane buriya na Krisizi buriya nibwo yaririmbye ariko yari yamwambariye nawe nabonye na Juno nawe yararirimbye na Juno yararirimbye mu bukwe bwe ni ubukwe ariko bwabaye mu ibanga rikomeye kuko ubukwe bwabaye ari no ku wa mbere urumva bwabaye iminsi itamenyereweho indi minsi amakwe aberaho kanone kindi nta muri buriya bukwe bwa Clement nta muntu n'umwe wari wemerewe gufata video cyangwa amafoto ibinyamakuru nka bibiri byari byemerewe hari n'igihe inyarwanda hanyuma se ndashaka kugira icyo nkubaza ko abantu bagiye bagaragaramo hano ni abantu bisa nk'aho Clement yagiye avugaho anavugaho ibintu bibi cyane dore ko hagaragaye nka bahavu yagiye avuga iby'imodoka ye fata ku mavuta nayo bivuga ko bafitanye ikibazo aragaragara hanyuma hagaragaye nayo iminyawe nayo bagiye batumvikana icyo kintu cyo urakibona ute buriya ni ukwiyerurutsa ubukwe bugiye gutuma bose bakwiyunga wowe mu mboni zawe ubibona ute njyewe mu mboni yanjye rero ukuntu mbibona urabizi reka twibuke gatoya nifu yabaye hagati ya fata ku mavuta na Clement ni abantu bahoraga bacyocyorana baterana amagambo umwe apinga undi ariko byaje kurangira bahuriye kuri radiyo bose bakorera nubwo n'imikorere yabo ubona ko batumvikana ariko biriya nkeka ko ari mu rwego rwo kuryoshya showbiz hari ibintu rero bijya biba mu basani bacu ugasanga bari kurema inzangano hagati yabo kugira ngo bakomeze bavugwe ariko ugasanga mu by'ukuri kuri muri ino mihanda urabona ko bahangana batameranye neza ariko mu by'ukuri mu gikari ugasanga watinya byo nk'ahantu mu kabari
baba sochi ugasanga bari kwana machia zinywera mahembe sina masampa ahe ani sotu sitoba kusanya urwango ningabire yabyabaye ejo gundi kuri Bruce Melody na Nopja Nopja ari gufana Melody kuri stage se mukwiyamamaza eh ni nkabyinshi eh ukubango nabashije kubona ikiganiro cyano kuja avuga ko we na Bruce Melody nta rwango bafitanya ahubwiri abari showbiz abantu rero bagomba kumenyera ko uru rwango tubona mu mboni z'abahanzi bacu tubona mu mboni zacu nta ruba ruhara kuga rukugira ngo bashyushye imyitagaduro niyo niyo yigeze kuvuga kuri live yavuga ko hagati ya Bruce Melody n'umuntu bita The Cat nta bifu bafitanye ahubwo buriya ari uburyo bwo gucuruza amakuru no guhora bavugwa ukabona The Cat ari gusebya Bruce Melody ariko mu by'ukuri nta kintu bapfa ari ukugira ngo duhore tuvuga Bruce Melody na The Cat mu kanwa kacu urumva rero nta rwango ruba ruhari rero krema kuba abatari benshi bagiye batandukanye bara ubundi hari ikintu umuntu niyo yaba kwanga hari ibintu bibiri asakanga kugushyigikiramo nk'ibihe mu rupfu rwawe ndetse n'ubukwe umva rero nta rwango ruba ruhari kabisa hanyuma rero reka twigire kuri iyi nkuru y'urubavu iyi nkuru y'urubavu yo urayivuga he iki ko nabonye aba yakasa mutwe kuri iyi mihanda abana rwose bagiye bibagiye kwambara ibintu byari bikaze yisho rwose nagibaho iyo ndaza no kwivuga ni kinyega uko nange sheri wange yagiyeyo na n'ubu ntaragaruka nindi kubona sambaye akantu k'umweru ni nakajipo k'ubururu nako nabonye abantu babyitabiriye bose bari bambaye ubusara reka hanyuma reka twibutse abantu ko iki cyari igitaramo cyo cyatumwemo umuhanzi bita Sela waririmbye ngo nyashi na nyashi ariko ngo akaba ataraje kuririmba ibinyamakuru bigenda bivuga ko rero uyu Sela ari mu bahanzi bagezweho hari muri Nigeria kubera indirimbo ni nyashi na nyashi iri kubica bigacika hanyuma rero ngo ndetse n'itsinda rya T&C ariwe bita Tali and Klein rigezweho rero mu miziki yo muri Afurika y'Epfo hanyuma abo bombi rero bakaba bari bategerejwe rubavu mu gitaramo cyangwa ibi ni ibitaramo byateguwe na DJ Makno bikaba byararangiye batahageze ibi bintu cyangwa iki gitaramo cyari kiswe Gisenyi Long Weekend cyangwa weekend ni cyabereye ari Le Grand Chateau Charlotte ndumva ariko basoma iki gitaramo cyangwa se ibi bitaramo kuba bitumirwamo abahanzi ntibaze wo bifatute ku ruhande rw'umusisinguzi ubundi akenshi byagiye bigaragara ko aba event organizers abategura ibitaramo nabo ubwabo baba batarisobanukirwa ngo bamenye icyo bashaka ugasanga avuganye n'umuhanzi wo hanze bumvikanye ko wenda azaza kuririmba ku 50,000 by'amadolari noneho akabamuhaye nka 5 ubwo cy'amadolari ubwo bakabifata nk'itike izamuzana ariko umuhanzi mu by'ukuri yari wubatse nawe abashaka kumuha avance igice cy'amafaranga mwumvikanye basanga rero aba ba event organizers bacu ugasanga bo nta n'icyizere bafite yabasa navuga ati nyamuhaye se akayaherana kandi uribuka ko byigeze no kuba kuri Diamond ndakeka yego Diamond nawe yigeze kuherezwa amafaranga igice cy'amafaranga bari bumvikanye ko azahabwa aze kuririmba birangira taje niyo mpamvu rero aba event organizers ntabwo barakora management hamwe ku buryo bashobora no kohereza umuntu intumwa mvuge niba bagiye gutumira umusane wo muri Nigeria mu bihumbi 50,000 baba babumvikanye ntabwo babigoranye gufata n'ibihumbi 5 ku ruhande ukaba wabiha intumwa ikajya muri Nigeria ikakurikirana uwo muhanzi kugera itariki yo kuza igeze cyangwa ngo bakanazana ibi ngibi tubyibuke ko byabaye no kuri Yago ku muhanzi yari yatumiye ndumva ari Big Fizzo ibidege ikamusiga bikarangira ataje hari n'undi wo muri Uganda nawe wavuze ko ngo indege yamusize ni Wayikibenda se Wayikibenda ra ndumva ari Wayikibenda ni Edikenzo yaraje
Dikenzo yaraje. Yego. Bigizo we nawe yavuze ko ariko we yatangaje ko ari ibazo bijanye na politike nta wamenya. Hanyuma rero reka dukomereze nanone kuri iyi nkuru iri kugenda ibica bigacika yo bita Dabiju. Kamaze nkumvisha amajwi ya Dabiju urya yema rivugira ngo baravuze ngo nago ngo kizamutunga ngo none ngo kimwoba kindi. Hanyuma tubigarukeho tuze kuza no kukomoza kuri Yago turebe ese Yago koko ibi bintu bye babivugaho n'uyu mukobwa nibyo ese yawe umukobwa yaba ari gusubiza Yago kuri ibi ngibi kuba ari we wavuze ngo nago kizamutunga. Reka tubanze twumve turebe ni iyi video iyi mukobwa ariko tazigera nje wambwiye ko kitazigera nje kimira none dora ho nje sheshe kwigeza baby body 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 baby body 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 kame sima body wambwiye ko kitazigera kingezayo none dore maze kubaka inzu nziza. Hanyuma mupa iyi video maze kuyibona uyu mukobwa urimo wambaye umweru ni wawundi ngo Yago yaba yarakiye inyuma kuri Dabiju. Uwo mukobwa niwe ubana na Dabiju muri Nigeria. Niwe rero Yago yatotoye. Ekada nuwo rwose nuwo bapfuye. Ahubwo wenda tugaruke kuri iyo video ya Dabiju ariko nawe rero Dabiju ntabwo yoroshye ese ni iki cy'abavuga ngo cyamuhiriye nanjye kukikubaza. Ariko basi de nyashi ni iki sinzi ngo ni ibigenda hehe nimba nyashi babirya bikonje ibyari n'icyo mvuga. Abakobwa benshi cyane muri Kigali basigaye babeshejeho n'ibitsina byabo. Ibitsina se bijemo bite kandi ko yivugiye ngo kizaza none se ikindi ukeka ko yavugaga n'iki ahize ngo wenda ni nka ikirenge cye kubera nyine kigenda. None se akina football. Sanga ashaka gukura sigira ku ntebe. Ariko none yaba ari ikirenge ashaka kuvuga yari kuzajya nina video yari kuyikora azamura ikirenge atereka muri kamera. Ako wabonaga ko icyo yerekana cyane cyane. Ariko nyine kuko yavuga bisigunga. Okay. Reka tumuveho n'iby'amabyina yago byagiye bivugwa. Ikindi kintu kiri kuvugwa kuri iyi mihanda nuko uwo bita Yago yaba yarajyanye muri RIB umuntu ngo waba waramwibiye cyane. Uwo muntu bikaba byatangiye kugenda bitangazwa ko umuntu yaba ari Phil Peter. Icyo kintu cyo urakivugaho iki cyo kuba ngo Phil Peter ari we waba waribye cano ya Yago cyangwa ubwo wenda niba ari muri potinze simbizi. Reka mubwire rero Yago nareke gusinyisha ubutabera bw'u Rwanda kubera ko abantu basobanukiwe ibintu bya YouTube barabizi. Arije YouTube cyane batamenesha di iyo yabaye kamenesha di cyangwa yakuwe kuri YouTube yego baza kwihanganira urusaku mu muhanda yego uratwaye ndatwaye. So rero ukuntu bimeze iyo cyane yabaye kaminesheji umuntu wari ufite linki y'ikiganiro cyabaga kuri iyo cano yayikuritseho bahita babimubwira ko cyane yabaye kaminesheji. Yego. Ariko ku bantu bafite wenda linki y'ibiganiro n'abantu badukurikiye baza kureba ibiganiro bya Yago ahantu baba barashyize linki bakazikirikaho bahita bakubwira ko iri private. Iri private bivuze ko nyirayo ari we waba arayibikiye cyane ni ukuvuga ngo Yago yego we afite gahunda yo gusohora indirimbo. None se ubu iyo ndirimbo yaba ari featuring na Phil Peter ko ari we ari gushyira mu majwi ko yaba ngo yaramwibye cyangwa ni ibintu abantu bari kwivugira basanga na Phil Peter wenda yarihimuye. Nawe iyo rega
nawe yarega barayishimwe. Ubuse kumukurishimwe takubwo yago yaba bifitemo uruhare. Na ruhare ni mpamvu bavuga ngo yafite nta utayifite ngo ariza ngarangwa. Eh. Ariko mu byukuri tuvugishije ukuri iri acano yago nareke kwitasa ni ukuri kuko yaragiyahaye ikintu ibintu byose. Acano nayo arayashaka cyane. Ngo bitume ya nkuru yavuze ngo yari amatwi ya Bijou iyo nkuru isibanga na none atangira kuvuga ibya acano. Ayo mahanya yariye rwose sinzi byaje. Yariye amakarita ya Bijou ya Bijou. Eh. Umbara yashaka iyo nkuru isibangana none agatangira noneho kuvuga ngo acano ngo yari gise. Eh. Aba batitsi basigaye basegura bakagera kure kugera aho bakinisha inzego zishinzwe iperereza. Umva ni ibibazo rwose ni ibibazo ibi bintu tuzaba tureba ibyabyo. Hanyuma reka twikomereze twigire mu bijyanye n'amatora. Uri kubona uruhare rwawe muri aya matora cyangwa se uri kubona uwo bita Samo niwe muntu ushaka guhagararira urubyiruko tuzi mu bakandida bashaka guhagararira urubyiruko mu badepite. Wowe mu mboni zawe ubona uyu musore ashoboye? Ikintu navuga kuri Samu. Samu reka kuba aribwo ashaka kwinjira muri politiki kuko yari asanzwe ari umukomediye. Yego. Ni ukuvuga ngo rero kumutora k'urubyiruko twaba dufite amahirwe cyane cyane nk'abantu bari muri creative industry. Yego. Kubera ko twaba dufite umuntu mo imbere mo ndani. Ubuse ntabwo byazaba nka bya bindi umutora yagerayo agatangira kujya avuga nk'abadepite afite n'abarinzi agahindura ijwi? Oya. Mm. Imyaka ye ntabwo ibimwemerera. Yego. Wenda ashobora yazahinduka wenda nyuma hashize imyaka runaka. Mm. Ariko yuko ko ari imyaka itanu. Urumva nyine ni itanu tuvuge dushobora kumutora. Mm. Imyaka ibiri ya mbere icyo urubyiruko rushaka akajya bavuganira. Kubera ko buri muntu yabaye umudepite akora neza kugira ngo ibyo arimo ashobore no kuba umusenateri. Reka duse nk'ababwira imigabo n'imigambi ye afite ku badukurikiye hano. Umukandida Zuby Comedy kabisa mu minota itanu ngo yari afite nk'uko muri kugenda muyibona. Yavuze rero ko nibaramuka bamugiriye icyizere bakamutora azaharanira guteza imbere imibereho y'urubyiruko cyangwa imibereho myiza. Ikindi yavuze ni uko yifuza gukora ubuvugizi hagahangwa udushya n'imirimo mu rubyiruko, bityo rero akazaharanira ko rero binyuze mu buvugizi azakora leta yazongera cyangwa yazorohereza abashoramari mu byaro bagashinga rero inganda, bityo rero zigatanga akazi mu rubyiruko. Nyuma rero nk'umuhanzi ariko kandi Samu yavuze ko rero yifuza kuzakorera ubuvugizi urubyiruko rufite impano mu gihugu cyose kugira ngo rero zitere imbere, bityo rero akazasaba ko Yego Centers zifasha mu kuzamura impano z'urubyiruko mu turere zahabwa ingengo y'imari yajya izifasha. Ikindi Samu rero yavuze nuko yifuza ko rero ubuvugizi rero ni ugusaba leta rero igakangurira abashoramari mu gushora mu banyemano kugira ngo rero bashyigikirwe kuko rero impano zabo ziyo zishowe imari zishobora gutera imbere. Tukira aha ngaha Mupa, ndagira ngo nkubaze iri shoramari riba mu bahanzi cyangwa iyi mari bashoramo nka minisiteri. Akenshi twagiye tubona amamiliyoni yigeze gutangwa ahabwa ba Patrick Nyamitari, ahabwa ba nyakwigendera Yves Buravan ndetse n'ibindi byamamara urabizi n'abandi bumuntu. Ndumva bose baragiye bahabwa miliyoni ziri hejuru y'icumi. Aya mafaranga bagiye bahabwa ngo bagiye gukora ibintu bikorwa bigiye bitandukanye, ariko muri ibyo bikorwa ntabyo twabonye. Ingengo y'imari wumva bahora bavuga ngo bashaka gusaba ubona koko ikenewe? Ni ukuvuga ngo rero njyewe ikintu mbona aba bahanzi bacu abenshi ni abakene. Ushaka kuvuga ko abahanzi bacu bakennye? Barakennye cyane. Gute rero
nukubwa ngo usanga nicyo kibazo kikiri no mu muziki nyarwanda ugasanga ahora hatumirwa abahanzi bamwe kandi n'abandi bari gukora ugasanga muri arena habaye ibitaramo abahanzi bahora bigaruka ni bamwe tubuze uvuze mu gutumira uze no gukomoza mu kuri FPL umuryango FPL muri uku kwiyamamaza muri izi campaign urimo raha performance abahanzi benshi abantu baravuze ati se ko campaign irangiye hip hop itabonetse ariko Bulldog amaze kuboneka kuri site byiri uze kugenda unabihuza nabyo na Fireman nawe na Fireman nawe yabonetse na Danny Nanone urumva rero ni ibintu byiza ariko gusa ukuri ikintu kijyanye na ziriya nkunga zihabwa abahanzi ku rwego rw'amafaranga yego irayarekura ikabizi ko ihaye umusani ngo wenda akoremo poroje irenze akoremo igihangano gishobora kuza ku rwego mpuzamahanga nawe ubwe cyamuhindurira standard y'umuziki we tukumva bakoze ibishego bagahita bagenda bakikorera igishego cyangwa se nanone bakikorera Soweto na kinyuma nanone ako bejuzi ibihumbi ubwo ni ukuvuga ngo ni hafi ibihumbi 8,500 by'amadolari abahawe yego ayo mafaranga ushobora gukoramo poroje iteye ubwoba ishobora kuguhindurira kariyeri y'umuziki hanyuma se reka wenda tuve ku banyamuziki kuki nta bandi bantu bigeze bahabwa amafaranga nk'abantu bari muri sinema cyangwa bari mu zindi creative industry atowe ibyo uko ibintu byose byajemo kata aha ibintu by'amakata nabugiye kuzana n'iby'amarozi amarozi ni ya guhora uyaririmba yagarwara gripe akahita akora live ngo bamuroze hanyuma reka tuve kuri ibyo ngibyo twigire kuri uyu munyarwenya wo muri Nigeria wavuze ko cyangwa wagaragaje ko rwose ashobora kuba akigikiye PK ariko mu buryo bwa comedy yakoze iki kintu cy'abanyamahanga mu kwamamaza cyangwa mu kugaragaza ko bashyigikiye umukandida w'ishyaka umukandida w'umuryango wa RPF Inkotanyi cyo urakibona ute kuvuga ngo Rwanda rw'acano rwageze ni kure cyane kubera ko n'abatari bariya bazabikora ariko nanone biba bishimishije cyane kubona umunyamahanga nk'uriya noneho akaba proudio kuba umunyarwanda kandi atanari we akita n'izina ryo mu Rwanda ngo ntakiruta Imana ubundi yitwa Kingsley niba ari Dr Kingsley umunyarwenya nyine umenyereho gukoraho utuvideo dukunda gutrendinga cyane ariko kiriya kintu yakoze cyo kwamamaza umukandida wacu wa FPL cyangwa kwamamaza FPL gushaka uburyo wabikozemo ni uburyo buri creative ariko usanga kenshi biriya bintu hari abantu baba babyihishe inyuma tutazi ubwo ushatse kuvuga iki ikintu nshaka kuvuga yego ubundi nta kintu muri ino si kidakenera promotion yego niyo mpamvu usigaye ubona ahantu henshi baba baha brandinze ishyaka runaka riri kwiyamamaza nk'uko rero tujya twumva ugasanga nk'uko twumva ngo Dubai yamuritse ibendera ry'u Rwanda ku munsi wo kwibohora cyangwa se mu bihe cyo kwibuka ibyo byose rero byose bigendana na visiti Rwanda bivuze ko branding isaba capital kandi noneho igihugu kigomba kugira aba branding managers abantu bashinzwe kumenyekanisha igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo mpamvu ubona hari senari yambaye visiti Rwanda cyangwa se Paris Saint Germain cyangwa se andi makipe nibyana gutangaza ari umuntu uba waragiye mu byamamara akavuga ati kora ibikorewe yego urumva rero turi muri branding kandi nibyo none icyiza ni buriya byari kudutangaza iyo yamamaza nka barasiya hanyuma reka dukomeze no kuri The Ben nawe yagaragaye ari gukora cover y'indirimbo ya Kitoko ariko comment zabaye nyinshi bati se The Ben wabuze indirimbo usohora nabonye na Sky tu wa Bagahe nawe yaravuze ati uyu musaza arimo aradusebya arimo araza agakora amakava ati ndi kubona yibereye serivizo icyo kintu uhora kivugaho iki
ikindi ba yotindi na comments ziri hanze ziravuga ko irandirimba insinzi remix ashobora kuba The Ben rwose yaraje akifata ngo akajya kuba mu Vixen nani izwiye numvishemo yabaye mu Vixen The Ben The Ben afite ubwoba bwinshi bwo kuba yasohora umuziki imbere ya Bruce Melody uno kuba ngo Bruce Melody na The Ben basiye bameze nk'imbeba numbaze ngo imbeba ninde isuti ninde oya ariko banabimbwira da ariko babanyeho nka Tom and Jerry The Ben na Bruce Melody babaye nka Tom and Jerry bivuze ko Bruce Melody nawe ubwe yanze gusohora indirimbo Soweto nyuma yo kumenya amakuru yuko na The Ben nawe afite proje yarangiye ashaka gushyira hanze ahubwo bizarangira bacunganye bose n'imiziki bayivemo bagicungana barinde basaza ko numva se bigiye gukara The Ben ko numva atangiye gutaza imigeri ubu namara gutera inda Pamela bari kwitegura umwana bazabona uko asohora indirimbo ra oya azabanza yite ku mwana ariko ubundi mwebwe muyobewe ko y'umuhanzi akoze ubukwe ahita azima niyo mpamvu se Melody we adashaka gukora ubukwe Melody ntashobora gukora ubukwe reba reka ngurubye ufate ku byabaye kuri Norere yego ufate ku byabaye kuri Platine nubwo Platine we yajemo n'amagingo yego satana akamusenyera urugo mu by'ukuri sindi ikibazo kirimo muri ino sosiyete yacu kugeza aho uyu muhanzi akoze ubukwe birangira azimye reba Melody yarakendereye ese buriya impamvu bazima si uko wenda baba barateresa abakobwa benshi abahagizemo abo yanga wenda kangamo n'abo muri za ntara ngo bagendera ku gatoro bakaba bamugira yora oya ntago ntago ariko bivuze ahubwo ikintu bivuze akenshi aba bahanzi bacu cyane cyane baririmba indirimbo z'ukunda gusanga bakunze cyane cyane igitsina gore aho usanga umuhanzi afite publika nini y'abamufana ari igitsina gore rero yakoze ubukwe ameze nk'umuntu ubatengushye bakigira gukunda abasore umva rero nuko gahunda ziba zimeze hanyuma mupareka dukomeze twigire hanze makuru hanze ari kuvugwa turahera ku gitaramo cya Burna Boy abantu bari kutukurikira bari kureba igitaramo stade yarayujuje musaza arayipfuka urumva abantu arababwira ati mwicare mwige mubo yicaje bakiga harimo no bita Wizkid ibinyamakuru bitandukanye byagiye byandika bigira biti aho rero byagiye byandika kuri uyu muhanzi Burna Boy aho rero byagiye bigaragaza ko rero umuhanzi yakoze igitaramo cy'amateka wo bita Burna Boy rero cyangwa bamwita Damin Ebunoluwa Ogulu bamwita Burna Boy yamaze rero kwinjira mu mubare w'abahanzi bake kabisa babashije kurenza miliyari yabumvise ibihangano byabo kabisa mu Bwongereza honyine ibingibi rero bikaba byagiye bigaragara nyuma y'uko Burna Boy yasohoye indirimbo ya 2022 indirimbo album ye yise Love Damin hanyuma rero abantu bagenda bakurikirana indirimbo ze kabisa nyuma y'iyi performance bagaragaje ko rwose batunguwe hari na ba Harmonize bagiye babigaragaza iki kintu twe tuzabona umuhanzi ryari wacu uzajya nko muri Canada wenda twe tubare Canada ukajya mu kaji kaho gatoya akaba yakora ibintu nk'ibi ngibi ibi tuzabibona ryari tuzabibona vuba ariko naho ntibirengagiza ko Burna Boy nawe ubwo abivuga ko ari giant kuva Afurika ariko mu by'ukuri umuhanzi naha ni icyizere mbona uzabikora vuba ni Bruce Melody so yatangiye no kurenga imipaka urabona ko hari n'amakuru avuga ko kuri album ya se abahanzi b'ibyamamare batandukanye nabo muri Nigeria muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari n'indi ndirimbo bivuga ko yakoranye na Shaggy urumva izo zose azagira amahirwe yo kuziperforminga no mu bihugu bitandukanye agira n'amahirwe abo bahanzi bakoranye bakamuka kunsinda bakaza fabric yaza ari nini ahubwo undi Burna Boy we ni umuntu urenze ntabwo twabigaruka ahubwo wenda ikintu ushaka kuvuga kuko gahunda nayo igiyemo ndabona zegereje ndagira ngo mbasezere yego ariko mu by'ukuri nanone mbasaba kuzatora Perezida Paul Kagame yego ndetse na Sam akaduhagarara nk'urubyiruko muri mu nteko ishinga amategeko n'umudepite yego ejo rero ndamushimiye reka njye mu kazi
yego gerayo gerayo ubwo nitugukina tuzongera tukuvugisha tumenye uko ibintu bimeze yego twamurakoze cyane cyangwa se ibi byiza sawa hanyuma rero reka dukomereze aya makuru yacu tukira makuru yo mu muhanga rero dukomereze muri BET Award murabizi rero ni ibihembo bitangwa muri Amerika ni ibihembo rero byitabiriwe n'abastari bagiye batandukanye hanyuma rero aho iyi BET yaje kubitungura naho bito bita Taraj uri kumubona kuri screen zayo mu Taraj Pinson cyangwa uwo muzinka Cookie Lion yaje kuba yakora performance y'amateka kabisa ngaba abana batoya ngo bamwita Ice Spice abantu benshi bajya navuga ko rwose ngo yananutse uwo bita Alias cyangwa uwo bita Tyler yaje kubona abo twari igikombe hanyuma reka turebere hamwe rero uko iyi BET yari imeze iyi BET Award ni BET ya mwaka 2024 ikaba ari BET rero yaje kuba yitabirwa n'ibyamamare bigiye bitandukanye hanyuma rero abahanzi barimo Tyler wo muri Afurika y'Epfo rero Victoria Monet ndetse na Caesar bari rero mu byagukanye ibihembo bya BET Award 2024 kabisa mu gihe Ashley yahawe igikombe cyihariye kabisa Ashley Raymond muramuzi kabisa akaba ari umuhanzi uzwi cyane hanyuma rero mu rukerera rw'ijoro ryakeye kabisa nibwo rero muri Amerika hatanzwe rero ibihembo bya BET Award byari rero biyateniyemo abahanzi mpuzamahanga bakomeye cyane aho rero bamwe rero babashije guhatana cyangwa babashije no kwegukana ibihembo hanyuma abandi bataha amara masa ibihembo rero byatangiye muri Las Vegas Los Angeles abivuga rero ni cyamamarekazi muri sinema ariwe bita Taraj Pinson hanyuma rero wagendaga kabisa afatanya n'abandi banyamuziki mu gutanga ibi bihembo ndetse no kugenda kabisa bigaragara harimo Will Smith yatunguranye rero aririmba indirimbo y'Imana yise You Can Make It ibi birori rero kandi byanyuraga kuri televiziyo mpuzamahanga ya BET byaranzwe rero n'udushya twinshi cyane kabisa tw'abahanzi baririmbye barimo Megan Testellen ndetse na Gorilla Victor Martin ndetse by'umwihariko icyamamare Will Smith nawe yaje kuba aririmba hanyuma rero ndi gusoza kabisa nagira nkubwira ko rero ari abahanzi benshi cyane baragiye bahatanye ariko ikigaragara nuko muri buri cyiciro rwose hagendaga hagaragaramo umunyafurika kabisa ubona ko rero ibintu bimeze neza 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 cyane turi gusozana kuri Ella TV Rwanda rero reka nkubwire ngo uyo koze subscribe n'iby'agaciro hanyuma komeze bane natwe wumva wifuza kuganira natwe muri evening talk show watwandikira ukatubwira kabisa nyuma tukagutumira ukagenda nawe wigaragaza hanyuma rero n'udukoryo twinshi twaje kuba tugaragara muri iyi show yacu muri evening talk show ndaje nkwereke Dabiju mu gusoza nkubwira ko rero yaje kuba yigaragaza rwose avuga ati mwaravuze ngo nago ngo kizanunga n'uyu n'uwo nguwo n'uwo nguwo eranje chimira none doraho ngesheshe kwigeza baby body hanyuma ni umunyarwenya nawe arakubwira ati fa in my life will I tell you who to vote election is coming up you should vote the good candidates the better candidates the perfect candidates uh-huh. I will never look at my face I will never tell you who to vote I will never tell you I will not tell you who to vote you don't know who to vote I should tell you I will never look at let me beat my chest I will never tell you who to vote never hanyuma rero bamwita Bwiza Bwiza akaba arimo bari bitabiriye ubukwe bwa Clema si Bwiza gusa rero harimo n'ibindi byamamarekazi bigiye bitandukanye byamwambariye bamwita Bianca Baby uri kumubona akora ku Isibo Radio hanyuma rero siwe gusa bamwita Gadi akora amashusho meza cyane ubu arimo wa videographer bakomeye cyane hano mu Rwanda hanyuma rero bamwita Sam ari guhagarara urubyiruko mu badepite hanyuma rero bamwita Isimbi model hanyuma rero bamwita Bahavu nawe yaje kuba ari kumwe na Clement ngo Clement rero byari ibintu bimeze neza cyane Palewe ni Marshall Ojeku uwo muzi ufite Marshall Estate reka rero dusoze aya makuru yacu hano kuri Latv Rwanda nkubwira ngo ukora subscribe like share na comment hanyuma rero ujye ubasha kubana natwe 5 kuri 5 nakagaruka rero nawe ubutaha ciao ciao